Abandi bose. Uwa kabiri, Yobu, n'uhagarariye abakungu n'abashumba. Twebwe abakungu kanongere dusubiremo maze mujye gushimangira. Yobu mwari mutangira ubuhamya. Basore bacu beza bariko babazwa n'abiryango basera bafata indogobe 500 Yobu yari afite, zigarangwa na V8 z'iki gihe 500 V8, indogobe zayo, amafarasi yari ibifaro by'intambara, ingamiya zo ni vyarukururana vyarimo. Itekereza V8 500 afite, amapfizi 1000 yahingaga nka za mashini za Caterpillar kuri iki gihe zihinga, afite ingamiya 3000 nka za remoroke za rukururana 3000, afite intama 7000, amoya yazo avamo imyenda yo gufasha abakene, afite abahungu barindwi n'abakobwa batatu. Hari abazavuga ngo umuntu yabaye umukristo ngo ntiyahura n'ibigeragezo. Murabeshya. Satani muramabwira, Satani natakurwanya uzaba uri mwene nyina. Ni ukuri muzaba mwaronse rimwe. Ariko niba uri umukristo, Satani azakurwanya, ariko ijambo ry'ihumure, Yesu yaramunesheje. Abo turi kumwe, haleluya! Kandi Satani nakurwanya uzamenye ko uri umugabo. Ntazarwanya imbwa, azarwanya umugabo ariko abona mu butunzi. Umukungu kandi akamujumba. Abana iyo bakoraga ibirori ngo batekerezaga ko baba bacumuye, akaja kubatambira. Yari umukungu akaba n'umutunzi, ariko byose Imana iramuhamya arenze ibyo byose. Twamundani kugira utungane urwara yavuga ngo yakoze ibitangaza, akaza agenda asa n'uwabyimbye ibibyimba mu maha, akagenda atabyimbye, akavuga n'icyongereza atazi. So iyo ni so naho ugarukiye. Ariko Yobu Imana imutangira ubuhamya bwiza ibintu byose birangiye. Bapasiteri yavuga ngo iby'abashemba bakoreye, iby'abakarudaya bakorera, tukabijya turi mu kuvuga ngo twabana kane badukoze ibi ngibi. Aravuga ngo navuye mu nda ya mama nambaye ubusa, nzasubira no mu nda y'isi ntacyo nambaye. Uwiteka niwe wabimpaye kandi Uwiteka niwe ubintwaye. Warangiza aravuga ngo izina ry'Uwiteka rishimwe. Abo turi kumwe, haleluya! Iyo muri mu kubona twebwe abapasitori ngo bankoze mu mayutubi batukana, ni ukuri kw'imana si abakirisitu, ntibavutse ubwa kabiri, bagiye mara ibindi n'ibindi. Nta mwanya mfite wo kubivuga, ariko Yobu azabatsinda. Bashuka Daniyeli n'uhagarariye abanyepolitiki bose, basore bacu beza abanyepolitiki, yabaye mu nzego zose za politiki mu gihugu kitarimo Imana, kitavuga Imana yo mu ijuru. Ariko kuva yinjiyemo Daniyeli aba inyangamugayo. Igice cya gatandatu ari minisitiri, ari abaminisitiri batatu n'abaguverineri 120. Ariko ngo abe inyangamugayo, bamushaka mu mategeko basanga ni inyangamugayo yose, mu mategeko yose basanga ni inyangamugayo. Ngo aravuga ngo nta handi twamubona uretse mu mategeko y'Imana ye, ngo bakore ku Mana baramubona. Daniyeli.